Simba benshi na family nafashe tanga batuye muri mwemeze ko inkunga muyakira sawa turabashimiye rero n'abavandimwe zacu bakomeje kutwibuka batuye muri Australia famiye musore na famiye kamenyero sebihendo turabashimiye cyane tutiyobe n'abandi bose bafatikanyije nabo urusengero rwa Bivana kuva tugeze ahantu twaje tugenda duhuze twangara ariko twahaboneye ibikomeye n'ukuboko kw'Imana kuko twibwiraga ko tutanahagera ariko tuhageze twarariye twaramwoye turambara kugeza no guturiko turaryama turabona amatora mbizi batuzaniye umunsi n'abandi barasigaje undi munsi rero twatwifurije umugisha ngo bakomeze ikibuga cyiza bazakomeza tuzirikane mu bikorwa byabo no mu masengesho yabo basenga zanatwibuka kugira ngo igihe kinagera tuzatahe twongere dusubire mu mago yacu twasabwe ngo turabashimiye inshuti n'abavandimwe muzakomeze mutuzirikane n'ibindi minsi iri imbere yacu kugira ngo abana bacu kuko barishimye cyane ubu barakeye ababyeyi barambaye ababyeyi ko bararyama tukaba dushimiye n'uyu mubyeyi n'inkunga y'ibirangi ya gatatu bamutuma aha hantu tukamwakira kandi akatunezeza cyane na mwene data uri abafatikana turabashimiye rero ntabwo nagutuma undi munsi tukadutegura tuzadukomereze gutyo abasigaye turabarambira n'ingo zanyu n'urusengero rwanyu rero tuzabatubwira ngo turabashimiye imana yo mu ijuru ibibahe umugisha murakoze.